Amahoro, amahoro, muzehe. Musaza n'amabya so kumenya. Ubu bishinge bwa ndoro ugasanga uranyite umusaza, amabya so nyine. Uranyite umusaza se genda ashakanye na nyoko na murumuna wa nyoko. Ese tujya dusangira ku manywa na nijoro wa kigoryi, dore uko kimeze. Cyakoze cyo muzehe, ubanza ukiri umusore waravugiraga ingurube. Aho bitumvira rero, umwite witi nagusekura, nagusekura wa kisaza wowe. Muzehe, mbabarira, ngaho nigendere, ndabona ibyawe bitoroshye. Aka gahungu ndakatumva ndabona kubye kutamuze ndagukubita. Ugire amahoro, muzehe. Amabyi muzehe n'amabyi ya nyoko. Wajya ugira umuco ngo amabya yande? Ya nyoko sha. N'abakecuru se yaranje, ubanza nakurenganyaga warasaze. Kuba kariya gahungu karaza kavuga ngo ndi umusaza, njyewe ndi umusore. Wagashyirwa ko. Mwiriwe, mwiriwe, papa Rubyo. Murabona neza mwana wa. Bimeze neza, papa Rubyo. Ese ugiye he? Ariko abana murago ureba ikinyo washinyitse wikubaza ngo ngiye umuntu mukuru. Ni urwinyo runini gusa. Aho ngiye nawe niho ugiye. Reka njyewe nambike hariya njye kureba akadogo tugire utuntu twikorera twebwe. Ubundi se bundi kadogo kadogo ni dore ko rumeze n'ibibuno binini. Noneho ndabona noneho ni na wa mutwe nk'ubonye rwose, umva uraringaniye neza. Umva uko wawubonaga ni kungana, ni na munini uwo mutwe rwose, ngiye ukuntu ndi kuwubona pe kararinganiye. Bose ni wa mugabo se wadutumaga ya mitwe yashakaga? Cyane rwose bose, umva ni na munini cyane uko twifuzaga rwose, ni kungana neza, birahura neza, ngewe nabyibona neza. Yabaye nka data iyo nigeze ngenda ntukabanga umutwe wanjye barawuciye pe. Twakunze koko. Ukuri kumva naze mubaze ibiciro. None se uyu mutwe uri kuwugurisha angahe? Imana y'u Rwanda, reka reka reka, umutwe wanjye ntabwo ugurishwa. Reka reka, ntabwo tuwusiga bose aho ushaka. Ariko se bavandi, tubwizanye ukuri, kuko murashaka umutwe wanjye kuko murakomera ubu mubona pe. Nawe ubundi boss n'ubundi akomeje kwizigiza, ariko umutwe arawutanga pe, arawutanga. Noneho bose, noneho ukuri ko ni ya mitwe ukunda, ya mitwe ukunda. Ni boro. Umva ahubwo urakuba kabiri, ahubwo noneho uratwongera noneho menshi cyane, kuko uyu mutwe rwose ni mwiza cyane. Aha ngaho ibyo nigize kararapfuye pe. Noneho boss, noneho turasubira, reka manze mvugane nawe, noneho mubaze uwo mutwe uko awugurisha. Umutwe wanjye ntabwo wawukora. Uyu mutwe neza neza ni kimwe neza fresh. Dore ni iki nicyo nashakaga, iki nicyo boss ashaka. He se uyu nguyu ni uyu nguyu, uyu uri no ku isoko ahubwo se murama ngana. Ah, ndabyumvishije, ubyumvishije nabi, ariko siko byari biri. Boss yashakaga umutwe nk'uyu nguyu wa cagi. Rukara ngewe Rukara ndarokotse nyuma yo gushaka umutwe ari cagi. None se ugiye gukora ibiki? Reka nze gato aho tugiye kubanza kwikorera niko we. Urasabye kutugambanira buriya kiriya gisaza abanza ari maneko wasa nk'umuntu agikubite twigendere. Njye ndumva njye mfite ubwoba, buriya ntabwo ashobora kuba buriya yamenye ko ducuruza imitwe y'abantu kandi ariko twe twicuruza ibitwe bya cagi mwana. Suko ari byo twabicishije mu nzira mbi, niyo mpamvu yahise akeka ibindi. Umva se mureke turebe ubanza atabiketse. Alo alo alo, basore banjye, rero murabizi ko ari njye musaza wiyubashye muri uyu mudugudu, murabizi ko nkubita n'amagini akitanga, ariko mwe n'abasore bandenze muze mbereke ibisore munkubitira ndabishyura amafaranga. Ye sawa sawa, mwanguke. Bite basha? Vivienne fresh. Rero sasa rero bya bisore, dore ngibi ngibi kugira ngo muyungubitire amagufwa yose muyavunagure. Ubuse bariya bantu turababasha? Utababasha se mba nakugaburiye gute? Ese viye, bagukoze iki? Wongeye kunyita viye nahita nkugeraho nabura agashumi yanjye. Ibijama byifate bintuburire, nibirangiza bivuga bagashaka umutwe wanjye, kumbe usanga ni umutwe wa caji yanjye. Sha mwataka abaginga mu None viye, warasaze? Abantu bariya tugiye gukubita? Abasi bose mwese bagiye mani, bari ahangaha mubahiga mubakwiye. Viye, ntugasetse nawe. Ubwo se abantu dukubita turabahigira he? Abaginga barongeye baranyinishe. Sha, nta kundi mugenda, nzongera mbahamagaye nongera kubabona, mwumvishe?